Turabashuhuje mwebwe mwese mudukurikiye muri uyu mugoroba. Uyu munsi turi ku itariki ya 24 ni ukwezi kwa Nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na 2024. Duteraniye rero hano kuri radio Ijwi ry'Ibiyaga Bigari, tukaba tuje kugira ngo ku butumire bwa Rwanda National Congress kugira ngo batugezeho ikiganiro mbwirwaruhame kugira ngo babashe gusubiza bimwe mu bibazo tumaze iminsi duhura nabyo ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibyo tugenda tubazwa n'abanyamuryango b'imiryango itandukanye. Uyu munsi rero tukaba turi kumwe nyine n'abayobozi bavuye muri Rwanda National Congress. Turi kumwe na koordinateri umwungirije umunyamabanga kandi tukaba turi kumwe na none muri studio na Ambasaderi Jean Marie uvuye mu rwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda, akaba ari umuvugizi ariko kandi akaba ari no kuri radio ry'Ijwi ry'Ibiyaga Bigari. Reka rero ntatindiye Abanyarwanda, Abanyarwandakazi mudukurikiye kuri uyu munsi, dusabe umuhuzabikorwa wa Rwanda National Congress kugira ngo asuhuze anatubwire abo bari kumwe hanyuma akomeze atubwira impamvu yatumiye itangazamakuru. Ijambo ni iryanyu Bwana Twari. Urakoze cyane Bwana Kayitare, kangusuhuze cyane kandi mbashimire ko mwashoboye kwitabira ubutumire bwacu. Nshimire kandi nsuhuze Ambasada Jean Marie, kandi nsuhuze na bagenzi banjye bari kuri uyu murongo w'abanyamakuru. Vice Chairman w'Ihuriro Nyarwanda, Comrade Rukundo na Secretary General cyangwa Umunyamabanga, Comrade Serugendo. Njyewe ni Ntwari Franka, nk'uko mubizi, Umuhuzabikorwa Mukuru w'Ihuriro Nyarwanda, Rwanda National Congress. Comrade, nshimire kandi nasuhuza Abanyarwanda aho bari ku migabane y'isi hose. Muri Afrika, mu Burayi, muri Amerika n'ahandi hose. Cyane cyane kandi dushimira abanyamuryango b'Ihuriro Nyarwanda na bagenzi bacu bo muri RBB Bridge. Nk'uko kandi mbashimira akazi keza bakomeje gukora mu guhuza Abanyarwanda bakuraho ibikuta bishobora kubabuza gushyira hamwe kugira ngo bakureho ingoma y'igitugu. Uyu munsi rero twatumiye abanyamakuru kugira ngo muze tuganire kandi tubasobanurire ibintu. Ntabwo ari byinshi, ni ukugira ngo dukureho ikiba gishobora kuba cyateza urujijo mu banyarwanda cyangwa byatuma gahunda zo ziturangaje imbere kugira ngo zibe zagenda neza. Iki kiganiro rero mbwirwaruhame cyangwa press conference twahamagaje niyo ngingo nyamukuru kugira ngo dusobanurire Abanyarwanda ejo hatazagira uwongera kugira ngo ajijirirwe cyangwa avuge ngo Ihuriro Nyarwanda Rwanda National Congress ninde uyiyoboye, niyihe iri mu iteme cyangwa RBB, kugira ngo bisobanukire Abanyarwanda bose. Ariko ubwo ngubwo ndaza gusaba Comrade Secretary General cyangwa Umunyamabanga aze kubasomera itangazo nanone twashyize hanze kugira ngo bisobanuke neza. Impamvu rero nyamukuru ya mbere ni uko kugira ngo tubasobanurire uburyo ubuyobozi bw'ihuriro Rwanda National Congress ariyo nyoboye n'akazi irimo ikora n'aho itandukanira n'ibindi mushobora kuba mwarabonye kandi n'izindi nyandiko nabonye zisohoka. Ariko sindi bunabitindeho kuko ntabwo arizo gahunda ziraje ishinga Abanyarwanda uretse kugira ngo tubakure mu gishobora kuba cyabashyira mu rujijo urwo ari rwo rwose. Ariko ikindi gikomeye ni uko nanone twaje kugira ngo mu ruhame rw'abantu dushimire kandi akazi keza kandi dushimira n'uko twongeye gusubira muri RBB twatangiranye n'abasangirangendo
bose kandi bakaba barongeye kumva yuko ntacyo bitwaye twongeye gukomereza hamwe, kuko gushyira hamwe imbaraga z'Abanyarwanda twese nibyo dukwiye kuba bituraje ishinga, cyangwa nibyo tugomba kuba dushyiramo imbaraga zose. Nk'uko mubizi rero, ihuriro Nyarwanda ryatangiye 2010 muri 2010 tariki 12, ubwo aho Abanyarwanda b'ingeri zose bahuraga bakasaba bamwe mu bo batoranyije kugira ngo bagende basinye ibyo bita declaration byatangije ihuriro Nyarwanda, nk'uko murizi Rwanda National Congress. Ntabwo ndi bujye muri byinshi kuko twese muzi akazi, nk'uko turi ahangaha ari jyewe, ari vice chair, ari umunyamabanga, muzi akazi kuko twatangiye n'ibyo twakoze mu ihuriro. Ariko wenda byaba byiza kugira ngo wenda njyewe nagira icyo mbabwiraho mu byo twakoze. Ihuriro ritangiye njyewe ubaganiriza ubu ngubu uyoboye ihuriro, ni njye wari chairman cyangwa umuhuzabikorwa ku mugabane wa Afurika ihuriro ritangira 2010. Akazi nakoze mu ihuriro ngira ngo wareba kuri Google byasobanura kurusha ibyo navuga, ariko uko nabayoboye imyigaragambyo, uko nashyizeho inzego n'abagenzi banjye, ntabwo nabikoraga jyenyine. Intambara twarwanye no mwicanyi Kagame zirazwi, inshuro bagerageje kutwica zirazwi, ariko Uwiteka kuko yari yatudufitiye imigambi yo kugira ngo tube twashobora kubohoza u Rwanda rwacu, ni nayo mpamvu ngira ngo nibaza yuko tukiriho kubera ko ako kazi katarakorwa. Mvuye kuba umuhuzabikorwa ku rwego rwa Afurika icyo gihe, South Africa nyibera nayo umuhuzabikorwa, kuko icyo gihe inzego twahise dushyiraho inzego zitandukanye ku mugabane wa Afurika, ariko ubwo mvuye kuri urwo rwego nyobora mba n'umukomiseri mukuru w'uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ibibazo by'impunzi. Ibyo iyo manda nayivuyeho mba uwukuriye urubyiruko rw'ihuriro Nyarwanda, aho twari mu bikorwa byinshi byageragezaga guhungabanya umwanzi no kugira ngo turebe ukuntu twakuraho ingoma y'igitugu. Ayo matora rero yagiye gukurikiraho mu by'ukuri ngira ngo ibibazo twaje guhura nabyo nuko bakuru bacu ari nabo icyo gihe twari tuyobowe na Jerome nayigize iki aho kuko ihuriro Nyarwanda ritangira, gahunda twari dufite ya mbere kwari ugukuraho ingoma y'igitugu, ariko tukabikora mu buryo buciye mu buryo bw'amahoro, ariko tukimakaza umuco wa demokarasi, kandi twese tukubahiriza amategeko n'itegeko nshinga rya ririyoboye cyangwa ihuriro Nyarwanda ryagenderagaho. Ariko byaje kugaragara yuko mu bari badukuriye icyo gihe ibyo bitari bikiri ibintu bari bashyize imbere, ariko kubera yuko umuco wa demokarasi no guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu no kwishyira tukizana, ntabwo byoroheye abashakaga kuburizamo uwo muco wa demokarasi ngo bikunde. Twagiye kujya mu matora rero uburyo itegeko nshinga rirahinduka, uburyo bagombaga ibyo twebwe icyo gihe twabyisemo kuryidoderaho, aho abari bari ku butegetsi bendaga kubuhereza abo bishakiraga. Icyo gihe ntabwo byakunze, kugeza aho intara zose twari dufite zirenga 8 zafashe icyemezo cyo guhagarika abari bayoboye ihuriro Nyarwanda icyo gihe, barimo n'uwo mwabonye ejo bundi yandika itangazo ariwe Dr. Hakizimana. Barahagaritswe, uburyo intara yonyine bari basigaranye yari intara y'Ububiligi n'abandi bantu ku giti cyabo,
Icyo gihe rero twebwe twabifashe nk'aho ntabwo ushobora kwita ihuriro kandi ihuriro ari abantu utagifite ba bayoboke batagihari. Manda rero twahawe n'abayoboke ni ukuvuga ngo twafashe manda yagombaga y'igihe cy'amezi atandatu kugira ngo twongere dusubize ihuriro ku murongo, twongere dutange ihumure, tugaragariza Abanyarwanda yuko gahunda twatangiye tukiyiriho, tugarura abari barirukanywe mu buryo budasobanutse kandi baragarutse koko, dushyiraho inzego z'agateganyo nyine zagombaga kuyobora iyo nzibacyuho, noneho dushyiraho itegeko nshinga ryari ryitorewe n'intara, kuko intara ya Australia, intara ya South Africa, intara y'Ubufaransa, intara y'Ubwongereza, zose nk'uko muzizi zari z'ihuriro zose zarasigaye, abo bantu nta n'umwe batwaye. Icyo gihe rero byaba ari ukwigiza nkana cyangwa ari ukubeshya Abanyarwanda nka biriya Kagame avuga ngo baramutora kandi abizi yuko nta n'umwe umutora, akavuga ngo arabayoboye. Nibyo rero nanone dutangiye kubona aho Abanyarwanda baba batagifite abayoboke bahaguruka bakiyitirira izina, bakumva babifiteho ubushobozi, kandi ubushobozi ari ubw'abaturage. Niyo bakubwiye bati ruhuka, noneho hagira abandi bagishobora kugerageza bagafata ihuriro bakarishyira ku rundi rwego, bakanga bakagundira ibyo bintu by'izina, bakirirwa kumva ngo nuko ufite YouTube ibyo ukumva yuko byaguhereza uburenganzira bwo gufata Abanyarwanda bugwate. Ibyo rero basangira ngendo, inshuti bavandimwe, bayoboke b'ihuriro nyarwanda n'Abanyarwanda muri rusange, ndimo ndagerageza kugira ngo mbabwire mu buryo bwa samare cyangwa mu buryo bugufi, kuko ibintu twarabisobanuye turabisobanura, ariko iyo tubonye abantu bakomeje kugira ngo bajijishe Abanyarwanda cyangwa bababeshye, biba ngombwa kugira ngo twongere tugaruke kandi dusubiremo ibi bintu twavuze. Rero murabona umwanya wo kubaza ibibazo, ariko ubu nifuzaga kugira ngo nsabe umunyamabanga w'ihuriro mukuru ariwe Comrade Serugendo adusomere itangazo twashyize hanze rishimira kandi rishimangira rishimira yuko RBB yongeye kutwakira, ikindi yuko turi kumwe nayo, ariko ikindi no kugira ngo tugaragarize Abanyarwanda yuko nta rindi huriro rihari. Ihuriro ni ririmo abayoboke, ni ririmo irifite umurongo wo kugira ngo dukureho nyakibi, kandi dufatanyije n'abandi Banyarwanda na sosiyete zindi zigomba gushyira hamwe Abanyarwanda, aho apana abashaka kubatandukanya. Ibyo rero nibyo umunsi byatuzinduye, ariko ubwo muraza kubaza ibibazo kugira ngo aho hakeneye umucyo twongere tuhasobanure na bagenzi banjye nk'uko twazindutse. Murakoze cyane rero kansabe Secretary General abe yadusomera iryo tangazo. Murakoze cyane. Urakoze Chairman, reka mbasuhuze nsuhuza abatwumva bose n'abazatwumva. Itangazo ry'ihuriro Nyarwanda RNC. Ihuriro Nyarwanda RNC riramenyesha abanyamuryango bose, inshuti n'abafatanyabikorwa n'abanyamuryango n'abanyarwanda bose ibi bikurikira. Ihuriro Nyarwanda RNC kongeye kwemeza no gushimangira ubufatanye bwacu n'urugaga rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda bose, urwego RBB. Ihuriro Nyarwanda rishyigikiye bidasubirwaho ibyemezo by'urwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda bose, kandi twiteguye gutanga umuganda wacu kugira ngo tugeze ku Banyarwanda impinduka bifuza twese dushyize hamwe. Ihuriro Nyarwanda RNC byongeye gushimangira ko gukorera hamwe ari bwo buryo bwonyine bushobora kwihutisha urugamba rwo gukuraho ingoma y'igitugu ya RPF
akaba ari yo mpamvu rishyigikiye abiyemeje guharanira impinduka y'ubutegetsi bw'ingoma y'igitugu ya RPF, cyane cyane abiyemeje guhuza imbaraga haba ari mu rwego rwa RBB n'ahandi. Ihuriro Nyarwanda RNC ryamaganye uwo ari we wese wifuza gutandukanya Abanyarwanda no gusenya iteme riduhuza yifashishije politike cyangwa se ayandi mayeri yose. Uyu ni umugambi mubisha tuzakomeza kurwanya nk'uko turwanya ingoma y'igitugu ya Paul Kagame na RPF. Ihuriro Nyarwanda RNC ryiyemeje gukomeza guharanira uburenganzira bw'Abanyarwanda bose tutavanguye, ndetse no gushakira umuti ibibazo Abanyarwanda bafite byatewe n'amateka akomeye twanyuzemo, kandi tubijeje ko tuzakomeza gukora ibishobotse byose kugeza igihe tubigereyeho. Pretoria itariki ya 23 Nzeri mu 2024 bikaba byashyizweho umukono n'umuhuzabikorwa mukuru w'ihuriro Nyarwanda RNC Frank Ntwali. Murakoze. Murakoze comrade secretary general. Reka rero dufungure urubuga kandi ngusabe wowe munyamabanga noneho udufashe kugira ngo uzajye utanga amagambo kugira ngo abashaka bifuza kugira icyo tubatubaza cyangwa gusobanuza tube twakongera tukababaza iminwa tukabasubiza mu buryo butomoye. Murakoze cyane. Ubwo wowe take over. Okay. Ubwo twakomeza bagenzi bacu, niba hari ufite ikibazo ku byo tumaze kuvuga cyangwa se igitekerezo, ubwo umwanya twawubaha. Nabasabye ijambo bwana Denis Serugendo. Yego Claude. Ya murakoze cyane. Menya hari na navuze mbere nitwa Claude Maria Bernardo Kayitare, ubu ndi kuri radio televiziyo, kuri radio ijwi ry'ibiyaga bigari. Ikibazo cya mbere ngira ngo wenda nubwo umuhuzabikorwa yaduciriye muri make uko ihuriro Nyarwanda RNC ryatangiye n'uko ryagiye, wenda abantu bamwe bagaragaza intege nkeya cyangwa se ubushake bukeya bigatuma bakurirwaho icyizere nta watinya kubivuga, hanyuma bikaza kongera kugaragara ejo bundi nyine aho batangiye kuvuga ko nta huriro bafitanye n'urwego rw'abubatsi iteme rihuza Abanyarwanda, ndetse ko barivuyemo. Nkaba ntekereza ko aricyo cyatumye gutera cyakomeje gutera urujijo kuri twebwe abantu bakurikira ndetse n'aba n'abagendera cyane ku mbuga nkoranyambaga. Mu by'ukuri mu minsi yashize urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda bo basohoye itangazo, nako ntabwo ari itangazo, ni imyanzuro yavugaga ko bishimiye kuba barakiriye umunyamuryango mushyashya ariwe Rwanda National Congress, ndetse n'indi myanzuro yari iri muri iryo tangazo basohoye. Ariko uyu munsi rero tukaba tubona uru runyuranyurane rw'amatangazo. Kuri uyu munsi rero nagira ngo wenda hari mutubwire noneho niba uruhande hari uruhande rwita RNC hariya rutari muri RBB, hakaba n'uruhande murimo mutubwire uyu munsi ruri muri RBB narwo rwitwa RNC. Nagira ngo mukureho icyo kintu Abanyarwanda mu by'ukuri, kuko uko RNC yatangiye nuko bamwe mu basinya amatangazo wenda mwari mwarabakuyeho icyizere cyangwa se mwari mwarabasezereye, uyu munsi bakaba barimo basinya. Ni ikihe kibaha legitimite, niko navuga, ni ikihe kibaha ingufu zo kwemeza koko ko ari mwe kurusha uriya wundi wanditse iryo tangazo nabo bari kumwe? Nubwo tutigeze tubabona twiza amahirwe mwe kubagira rimwe muri umubare ufatika uvuye muri komite, ariko noneho
ni ikihe koko abanyarwanda bashobora kugenderaho bakavuga bati iri iyi niyo Rwanda National Congress, nagiye kuvuga ngo iri ni ishami, iyi niyo Rwanda National Congress. Mu by'ukuri wenda na RBB turi kumwe n'umuvugizi nabo bashobora kutubwira bati iri ni ryo twahisemo kurusha iri ngiri rindi rivuga ko ridafite aho rihuriye. Nagira ngo aho hantu mwatanga umucyo, sinzi niba wenda ikibazo cyanjye cyumvikana. Murakoze. Urakoze cyane Comrade Kayitare, kandi ngo ndaza gusaba n'abagenzi banjye kuza kunyunganira. Ariko hari ibintu bitatu urabajije uti ni igiki kigaragaza koko ko ihuriro abanditse cyangwa ngo muvuga ngo bararyitirira bitandukanira hehe? Reka nsobanurire Abanyarwanda kuko twese ubu n'impamvu turwanya Kagame, ntabwo turwanya Kagame nk'umuntu, turwanya Kagame kubera ari umunyagitugu. Igitugu rero bisobanuye iki? Ni igihe ukoresha imbaraga utahawe. Ni bande baguha imbaraga? Imbaraga uzihabwa n'abaturage. Imbaraga mu Rwanda uzihabwa n'Abanyarwanda muri rusange, ariko nk'uko turi hanze ubu tuzihabwa n'abanyamuryango. It is on record, cyangwa ni ibintu buri umwe yakiyereka cyangwa ziwari uzihuriro iryo ari ryo. Ihuriro ryari rifite intara zigera ku munani zari zifite abayoboke benshi. Hari intara ya Afurika y'Epfo, hari intara y'Ubwongereza, hari intara ya Australia, hari intara y'Ubufaransa, hari intara y'Ububiligi n'iy'Amerika yari isigayemo abantu wabarira ku ntoki. Ubwo rero iyo wumva izo ntara nkubwiye, izo ntara zarahagurutse ukuyeho iy'Ububiligi gusa. Niyo Amerika nkubwiye irimo abantu itari igifite inzego, baravuga bati aba turabahagaritse bajye uruhande. Ibyo ni byo twita demokarasi. Niba duharanira demokarasi koko, mu gihe abanyamuryango bakubwiye ngo baraguhagaritse, ntabwo uvuga ngo njyewe ndabayobora ku ngufu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, mu gihe turushaka kwimakaza demokarasi, wowe kandi ugacaho mumbabarire ngira ngo sinzi niba numvikana. Turakumva. Ndumvikana neza ubu? Yego. Noneho kugira ngo mwimakaze demokarasi bishingiye ku mategeko ishingiye kuri demokarasi n'inyandiko cyangwa amategeko muba mwarishyiriyeho, abandi bakayafata bakayashyira uruhande, icyo gihe ntabwo wavuga ngo mu gihe abanyamuryango baguhagaritse wowe urakomeza ubayobore. Rero Comrade Kayitare, icyo ni cyo kirango mbwira Abanyarwanda. Ubu ngubu ihuriro nyarwanda twe duhagarariye niryo rifite abayoboke. Icyo gihe rero ntabwo wazabuza buri muntu wese ushaka kujya kuri YouTube ngo afate mikoro avuga ati ngiye ndayoboye. Ibyo ntabwo wamubuza. Ariko rero ukuri ko kumeze ni uko ihuriro nyarwanda duhagarariye ari ryo huriro rifite abayobozi, abayoboke, kandi ari ryo rifite gahunda yuko ari ryo rifite gahunda yo gukuraho umwanzi. Utikibyerekana ni iki? Iyo bari bagifite gahunda nk'iyo twatangiye twubaka ihuriro, ntabwo bakabaye bavuga ngo ntabwo turi dushaka kujya muri RBB. RBB n'ubundi ikigaragaza yuko bari barananiwe ni impamvu barivuyemo. Ntushobora kuva aho imbaraga ziri, aho Abanyarwanda barimo bahuza imbaraga kugira ngo bakureho uwubangamiye Abanyarwanda bose. Ibyo numva atari ibintu bikwiye kugaragaza science nyinshi. Ni common sense. Common sense iravuga ngo iyo mwishyize hamwe mugira imbaraga nyinshi. Rero RBB yonyine ubu turimo twishimira kuba twasubiyemo, ni umuryango ukuraho ibikuta bituma Abanyarwanda badashyira hamwe. Ni wa muryango utuma kugira ngo Abanyarwanda begerane, baganire ibibatandukanya, barebe ibibahuza, kugira ngo bubake umuryango nyarwanda. Kuko utubatse umuryango nyarwanda nta nubwo wazubaka igihugu cy'u Rwanda. Ibyo rero ababirwanya
icyo kikwereka yuko ibyo ntabwo ari byo ihuriro nyarwanda mu izina rya uko risobanura ntabwo ari byo bigaragaza rya huriro. Ariko rero nakubwiye ngo iyo udafite abayoboke ntabwo wayobora, none se wakiyobora ukavuga ngo urayoboye kandi utagira abayoboke? Ibyo rero byumvikane, ibyo abo ngabo ibyo baba barimo ni urugomo, ni za tendense za dictatorship, ni za tendense zo kumva yuko wowe utabikoze nta wundi wabikora. Ariko rero twese tuba dukwiye kumva yuko ntabwo tubyikorera, ahubwo tubikorera abanyamuryango cyangwa abanyarwanda. Iyo bakubwiye bati tugushyize muri uyu mwanya, ntabwo ukwiye kuvuga ngo oya ngenda jya muri uyu ku ngufu. Reka rero nsabe bagenzi banjye kuba hari icyo nabo bakongeraho. Murakoze ko muri Kayitare. Ya urakoze Cheya, reka ngira icyo mbivugaho, ngira ngo nokunganira kuko wari wabivuze, nta byinshi nongeraho cyangwa se ndagerageza wenda gutanga ubusobanuro butandukanye gato cyangwa se gufasha ibyo wavuze. Hari ikintu wenda ngira ngo abanyarwanda ndetse n'abo dukorana cyangwa se n'abantu bari mu ruhando rwo guhindura ibintu bakwiye kumenya kandi bagasobanukirwa. Umunsi tuzakomeza kubona ibintu nk'aho atari twe tubikoze bitakoreka, ni we munsi tugomba gutangira kureba tukabona ko tudashoboye. Urugamba rwa demokarasi ntabwo ari ngombwa ko ari wowe uzasarura, sinzi uko mu Kinyarwanda rezilita cyangwa se mbese donc bivuye muri demokarasi, niba turwanira ko igitugu kivaho, ntabwo ari ngombwa ko ari njye uzagezayo urwo ruhando rwo kubikora. Nshobora gutangira ngakora ibyo ngomba gukora, abandi nabo bakazaza bagacumburira aho ngeje. Ikibazo mubona kinini aho kiri, kandi cyatumye RNC igenda itakaza abantu benshi cyane kugeza ubwo dageze ahantu twe twatangiye mu by'ukuri turi bato, ubwo ndavuga mu buryo bwa politike, twasanze imikurire ya RNC yari imeze nk'isabune. No kugira uyu munsi ikuza abantu batangira gusobanukirwa uburyo bwiza bwo gukora, ikabatakaza, igafata abantu bashya, kubera ko RNC ni principe zayo zisa nk'aho zinyura abanyarwanda cyane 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 ko zubakiye ku kintu cyo gukorera hamwe, kubahana ndetse no guharanira uburenganzira bwa bose. Icyo ni ikintu abanyarwanda banyotewe ku buryo byatumye RNC itabura abayoboke. Mu by'ukuri nubwo yakomeje kugira ibibazo ntiyigeze ibura abayoboke, ariko nyine uko bamwe binjiye niko abandi bavamo, kubera ko iyo usobanukiwe ugatangira kubaza uti ibi kuki bikorwa nabi, ugomba kuvamo kuko hari abantu bagomba kugusunika hanze. Nawe tugarutse rero ku by'uyu munsi, abantu bibaza bati kuki dufite abantu biyita RNC ku ruhande rumwe n'abantu bakiyita RNC ku rundi ruhande. Chairman yabisobanuye ikibazo uko cyagenze. Mu by'ukuri RNC ntabwo ari umuntu, ni nacyo kindi kibazo gikomeye cyane. Iyo umuntu yicaye agatangira kwiyitiranya n'ibikorwa by'abantu, organization nk'iyi, abantu batakaje ubuzima bwabo, abantu bamwe barafunzwe, ugatangira gutekereza ko utavuze ibintu bitavugika, ibyo utumva n'ibitagomba gukorwa, abandi badafite ijambo, abantu bagomba kwirukanwa kubera ko bavugishije ukuri, cyangwa se umuntu ukabyumva bidafite akamaro, niba utabyumva gutyo, niho ikibazo kinini cyaturutse. Now kugira ngo wende kwizima mu magambo, hari umuco w'igitugu wari utangiye kuzamuka cyane. Umuco w'igitugu warazamutse ugera ubwo umuntu atangiye kukubwira ko utakwiyamamariza uriya mwanya, uriya utawujyamo, ugatangira ukibaza uti ya demokarasi turwanira irihe, ukayishaka ukayibura. Noneho byagira no mu bayobozi, byagira no mu bayoboke, ugasanga hari abayoboke bafite agaciro kurusha abandi, kubera ko niba uvugisha ukuri ubwo ntabwo ukiri umuyoboke mwiza, kandi ibyo bikaza ugasanga rwose abo bantu bakubwira ko ari ibitangaza nibo babiri imbere. Ubwo uwo ni umuco w'igitugu wari umaze kugaragara cyane. Haza umuco w'agasuzuguro noneho. Umuco w'agasuzuguro
byageze aho rwose umuntu ashobora kuza imbere y'abantu akababwira ati mwese nimushaka muzagende abayoboke, niba bidakozwe gutyo mwese nimushaka muzagende. Ukabireba ukavuga uti niba abayobozi bageze ubwo babwira abayoboke mwese nimushaka muzagende, harya bararwanira iki? Baraziza abandi iki ko mbona imitekerereze yabo n'imikorere yabo bidatandukanye? Ibyo byari aho ngaho bigaragarira abantu bose, bikagera no ku mitungo. Ugasanga mu by'ukuri imikoreshereze y'imitungo idahwitse, harimo ibintu bigomba gukosorwa. Wavuga ugasanga ntabwo biri kwemera, kugeza ubwo bafashe desiziyo yuko havaho umuntu ushinzwe umutungo, kubera ko umuntu ushinzwe umutungo yaratangiye kuba ikibazo. Kuko iyo ushinzwe umutungo hari ibintu bibiri bigomba kujyana, hari kuwushaka, hakaba no kuwukoresha. Ibyo ni ibintu bibiri bigomba kujyana. Ugomba kureba uko utangwa, ukareba n'imikoreshereze yawo. Ibyo rero byagiye biba ikibazo, ku buryo kubaza imikoreshereze cyangwa se gushaka ko bikoreshwa neza, bamwe babirwanije kugeza ubwo basaba ko umubitsi ataba mu bayobozi b'ihuriro Nyarwanda, ajya mu bantu bagomba guhabwa amakuru no kugira ngo abe yayagira access ku buryo bwose bushoboka. Ubwo ukongeraho ikibazo cya demokarasi. Ikibazo cya demokarasi, demokarasi turwanira itubwira ko ubuyobozi bugomba gukorera abaturage, bugashyirwaho n'abaturage, byaba ngombwa bugakurwaho n'abaturage. Igihe byari bikomeye, ndabyibuka abantu baraje bashyiraho komisiyo y'amatora, ugasanga abantu biyamamaza ni nabo bayoboye amatora. Ukababaza ati bibaho gute ko umuntu ushaka kuyobora amatora aba ari we wiyamamariza kuri uwo mwanya ashaka kuyoboramo amatora? Abayobozi b'intara twita abaturage cyangwa se abayoboke muri iki gihe barabyanga, babyanze bafata umwanzuro wo guhagarika komite iriho, bayibwira ko itagishoboye, ikwiye gutanga imihoho nk'uko bayivuga, ubundi RNC igakomeza nk'uko yatangiye ishyira abantu hamwe, kandi ingamba zayo nk'uko yazitangiranye zo kubohoza Abanyarwanda no gushyira mu gaciro ikazikomeza. Aho rero niho amfite abantu bakwiye gusobanukirwa ko RNC ntabwo ari akarima k'umuntu. Ni byiza ko abantu bajya babisobanukirwa kandi bakabimenyera. Niba organization ari iy'abayoboke, ugomba kwemera ko bazagushyiraho baba batagushaka bakagukuraho. Iyo bavuze ngo ntibagushaka, ugatekereza ko abayoboke ari bo bari bugende, ubwo aho niho hari ikibazo. Abayoboke nibo bagomba kugenda kubera ko batagushaka, cyangwa wowe badashaka nibo ugomba kugenda. Aha niho ruzingiye. Ntabwo nta muntu n'umwe mu bagize iyi komite iyoboye RNC by'agateganyo mbona uyu munsi uri mu bantu bashakaga kuyobora cyane, ku buryo atabaye umuyobozi wa RNC cyangwa atiswe ko ayoboye RNC byari kuba ikibazo. No, ntabwo tujye dufite shuwa. Niba abaturage baravuze bati, abayoboke bakavuga ati aba bantu ntabwo bagikwiye ko batuyobora, ntabwo tutari kubabwira ngo duhindure izina kugira ngo tubayobore bashaka ko tubayobora. Abantu badashaka ko babayobora bakwiye guhitamo ibintu. Hari shuwa ebyiri gusa zihari. Iya mbere ni ukuza mu murongo wa RNC bakaba abayoboke nk'abandi bakabisaba, bashaka kuba abayobozi bakiyamamaza bakabatora cyangwa ntibabature. Opusiyo ya kabiri ni ukwicara bakaba abaturage basanzwe, bakaba muri politiki cyangwa ntibayivemo, cyangwa se shaka n'imiryango babamo. Ariko nk'uko Chairman yabivuze, gutekereza kubera ko YouTube ubu ngubu urabona hari ibintu byoroshye, umuntu yishe inyuma ya mudasomwa akavuga, ukagira ngo ari kuvuga hari iby'abandi batasubiramo, akumva ko ibyo gusa bihagije kugira ngo avuge ko ayoboye abantu batamushaka. Ibyo ntabwo ari byo, ngo ntabwo ari uburyo bwiza bwo gukora. Ikindi kintu buriya abantu bagomba kureba muri ibi bintu byacu dukora, hari abantu bari muri opozisiyo ku mpamvu zigera kuri ebyiri. Hari abantu bashaka ko ibintu bihinduka, tugasubira mu gihugu nk'Abanyarwanda twese, kandi tukubahana ndetse tukagira agaciro kangana imbere y'amategeko. Hari n'abantu bari aha ngaha bicaye bashaka kudindiza icyo kintu kugira ngo kitazagerwaho. Iki ni ikintu gitangaje cyane, kubera ko imbaraga zikoreshwa kugira ngo ibintu bihinduke mu Rwanda, uzishyize hamwe cyangwa ukazireba, wasanga zari zihagije kugira ngo n'uyu munsi ibintu biba byarahindutse. Ariko abantu bajya bibaza bati kuki bidahinduka, bigeraho bigeze ndetse ubona balance itangiye kuba neza, ugasanga hari abantu babikuruye bakongera kubisubizaho bivuye. Iki ni ikibazo Abanyarwanda bakwiye
kwitaho bakagishakira igisubizo ko kirabura nk'uko kiraba abandi bose. Ariko organization niba bagenzi bacu biyita ko ari abayobozi ba RNC bumva koko gahunda bafite ari yo kubahoza Abanyarwanda, ikibazo bafite ni iki? Ikibazo bafite ni izina? Ikibazo bafite hari proje bafite koko yo kugira icyo bakora ku rugamba ruriho idindizwa n'uko hari abayobozi bandi bafite iryo zina? Koko nicyo kibazo hazagira abantu babashaka babaze bati proje yanyu hari iyihe proje yadindijwe, ariko uyu munsi ataka ibirigo badushyiraho kugira ngo tudakora, wagera ku kibazo uti nibo turwana nabo, nitwe kibazo kuri bo. Urumva ibyo rero ni ibintu wenda twagiye twanga gusubiramo cyane kubera ko bidutwara umwanya, tuvugisha ukuri bidutwara umwanya tubona udakwiriye, kuko ikibazo dufite turakizi na gahunda dufite turayizi. Ikibazo dufite ni ikibazo cy'igitugu kiri mu Rwanda, abantu bicwa, abantu babuze uburenganzira bwabo, abantu bafatwa nk'amatungo bageregezwaho inshinge, abantu batera ingurube ahandi. Urumva nicyo kibazo dufite. Noneho rero ikibazo tudafite ni icya bagenzi bacu batekereza ko twe dushobora kubataho umwanya wo kuza nk'ubu tukicara tukabavuga. Icyo ntabwo ari ikibazo cyacu. Gahunda yindi tubona ifite akamaro dukwiye gushyiramo imbaraga, kandi dusaba ko nawe ndashyiramo imbaraga, abantu bareke kureba cyane ko umuntu runaka wenda hari aho afite intege nke, ubwo ndavuga organizasiyo cyangwa se abantu ku giti cyabo barwanya system, abantu bahere kuri izo ntege nke abandi bafite, bongereho izabo batizanye imbaraga, abantu bashaka aho bahurira. Ntabwo tuzagira community cyangwa sosiyete yose ikozwe muri silver cyangwa zahabu gusa, tuzagira urwo ruvange, tugire aho hantu hazaba igihe kizagira abantu bagapirifiya kugira ngo materiyeli abantu bashaka bayibone, ariko gushyira hamwe ni wo muti. Umuntu wicara akaza akakubwira ngo ndarwanya ngo ibyemezo bya RBB, RBB hari igihugu yateye ikicamo abaturage, RBB hari abana yagurishije, RBB hari business iri gukora, umuntu akwiye kurwanya w'umunyarwanda koko? Umuntu azicara avuga ati ibyo byemezo nibyo ndwanya, abanyarwanda bajije barebe n'ibyo byemezo koko, umuntu akwiye kwicara kandi ngarabirwanya cyangwa se ngabitesha agaciro? Ubwo rero wenda sinshaka gutinda cyane, niba abantu batanyuzwe barabaza. Ndabona hari undi muntu bazamuye akaboko, nizere ko SJ yabibonye, ubwo ndabareka, murakoze. Urakoze cyane. Ndabona ari Jean Claude Murindabi. Jean Claude, twaguha ijambo, ubwo niba hari icyo ushaka kubaza, ubwo nanjye naza kuza kunganira bagenzi banjye. Ndabona Kayitare nawe wazamuye ukuboko, ndaza kuguha ijambo. Jean Claude Murindabi amaze kugira, tugerageze twe kwisubiramo cyane, tujye dufata yego umwanya uhagije, ariko nanone umwanya tuwukoreshe neza. Jean Claude, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane, mbanje kubasuhuza. Mumbabarire, nubwo ndi mu rugendo muri train, ariko numvaga nakurikira. Ndizera ko munyumva. Yego, turakumva, turakumva. Noneho rero ikibazo nabyumvise yuko twirinda kuba twavuga birebire, ndibaza nti ibi bigeragezo munyuzemo muri aya mezi, ndibaza niba hari isano bifitanye n'ubundi n'inkubiri y'umuyaga iri shyaka ryanyu ryagiye rihura nabyo kuva muri za 2016 kuri igihe cya ba Dr. Theogene Rudasingwa, muzi ko yasohotsemo njyewe, bakabanza bakanaryita bagashinga irindi shyaka, sinzi niba baravuga ko baryitaga irindi shyaka, ariko bavuga yuko ari New RNC. Muzi igice cyakurikiyeho cya ba Sankara, muzi ibyakurikiyeho ubwo Ben Rutabana yaburirwaga irengero, muzi ko abaze gusezera bakagenda bakishingira nabo amashyirahamwe yabo nka ba Jean Paul Turayishimye, ba Jean Paul Ntagara n'abandi. Ibibazo byabaye muri ubwo buryo bifitanye isano n'ibyo tubonye muri aya mezi, aho nyine ubungubu mwadusobanuye muti
abangaba mubona nibo waranze, abandi ni ababyiyitirira ariko urumva nyine barabyitirira vara. Ubwo urumva yuko ikibazo kirahari mu ishyirahamwe, nkaba najya mbabaze bifitanye isano kuva icyo gihe muri za 2016 kugeza n'uyu munsi nibyo biyamwanyuzemo. Hanyuma nsoreze ku kintu mwavuze yuko rwose mwumva ibintu by'amacakubiri namwe mwagerageza kugira ngo bibirwanywe. Hari icyo muri gukora se kugira ngo namwe nk'abantu babahuze babagirira muzi ko hari abanyarwanda bari baragira icyizere, muri kugenda mwongera kubegera cyangwa muravuga muti uko tumeze uko turihagije? Kuko ikibazo cy'amacakubiri ntabwo ari ikintu cyoroshye kandi ntabwo ari ishyaka ryanyu gusa, n'ahandi birahaba. Nagira ngo mutubwire mwebwe ku ruhande rwanyu icyo muri kubikoraho mubishakira umuti. Murakoze. Urakoze cyane. Ya wa musubiza cyo buriya yego ufite wa musubiza ufata ijambo. Urakoze cyane moderator SG. Kandi urakoze neza muri ndabi kube ku kibazo cyiza uti bifitanye isano kuva ihuriro ritangiye ukuntu ryagiye ukuntu birondoye neza tutakaza abayobozi n'abayoboke. Ndatangirira ku ijambo umuhuzabikorwa wungirije yavuze ati abantu hari igihe ngira ngo abantu bumva yuko bafite imbaraga nyinshi aho bageraho bakayoberwa aho bazikura bakumva ari izabo, bati nubwo bose bagenda twebwe turahari. Iyo attitude cyangwa iyo myumvire ntabwo ishobora kubaka, ahubwo iyo myumvire iraseye. Igihe cya Rudasingwa ari nawe watangiye kugenda, ari nawe wari umuhuzabikorwa wacu wa mbere, icyo twapfuye nawe cyari ikintu cyari gishingiye kuri demokarasi. Tumuziza yuko ngo ashaka kwihinda Imana, niko icyo gihe twari mu myanya mitoya, ariko niko ubuyobozi bwatubwiye. Ibyo rero twumva bitashoboka, uwo nguwo aragenda ajyana n'igikundi cye, abandi bakurikiyeho nk'uko bivuze. Ibyo bintu rero bifite isano kuko ni ya miyoborere mibi muri ndabi twavugaga, iyo twabonye tudagishobora kwihanganira n'abayoboke badashobora kwihanganira. Nibyo rero koko uravugisha ukuri ryari bifatanye isano, ihuriro nyarwanda ryari rifite amahame meza, ryari rifite gahunda nziza, ryashoboye gushyira hamwe abanyarwanda, ariko twageze aho ngaho abayobozi bamwe bumva yuko ari bo huriro, aho kugira ngo bumve yuko abanyarwanda ari bo bagize ihuriro. Mbehe syndrome za dictatorship zirurira. Ariko ibyiza ni uko twari tukiri hanze aho nambunda bafite abaturage bakoresheje imbaraga zabo babashyira uruhare. Ibyo rero byumvikane yuko nk'uko wabivuze isano bifite yari imiyoborere mibi, ari nayo yatumye bashyirwa uruhare. Icyo ndangirizaho kugira ngo na bagenzi banjye bagire icyo bavuga, uravuze uti ese murakora iki? Nk'uko nabivuze mu nshingano, icyo twebwe twakoze muri iki gihe twariho n'icya mbere ni ukugira ngo duhumurize Abanyarwanda abavuye mu ihuriro kubera yuko babonaga ryaravuye ku murongo, tutangira kubasaba yuko bagaruka, kandi benshi baragarutse na n'ubu n'abandi bayobozi bari mu nzego, kandi dukomejemo kugira ngo twegere Abanyarwanda. Iya RBB ubu turimo yabateye ibibazo yuko twayisubiyemo, kandi ari natwe twagize uruhare na bagenzi bacu kugira ngo tuyitangire. Ntabwo ushobora gutangira ikintu cyiza ariko kubera ya miyoborere mibi yo kumva yuko ibyo udashaka bitagomba gukorwa wowe ukirukanka. Ibyo rero ngira ngo urumva icyo dukora, turimo turegera imiryango nk'uko twatangiye, amahame twatangiriye kugira ngo abe ariyo dusubize Abanyarwanda bongere batugirire cya cyizere. Rero niyo mpamvu twegera RBB, niyo mpamvu turimo tugarura abanyamuryango bagiye, niyo mpamvu turimo twegera imiryango civil societies n'ibindi kwangije tugerageza kugira ngo tugarure, kugira ngo kuko Abanyarwanda ingufu tuzazikura mu gufatanya nk'uko bagenzi banjye babivuze, umuhuzabikorwa wungirije yabivuze, nidufatanya nta kizatunanira. Ariko nitwumva yuko tugiye
natwe kwitwara nk'abo turwanya ntabwo bizakunda. Icyo gihe tuzaba turimo dukinisha Abanyarwanda kandi bababaye, kandi ibyo bintu dukwiye kubyirinda ntitubikore. Murakoze cyane, numva bagenzi banjye nabo hari icyo bakongeraho. Ok, urakoze cyane Chairman. Reka duhe umwanya na Kayitare, Claude Kayitare. Ushobora nawe gufata umwanya ukabaza ikibazo, ariko ubwo kugira ngo tuze no gukoresha umwanya neza n'abazaba bafite nka za interivasiyo cyangwa ikibazo, tuzajya tubanza twumva ibibazo, kuko hari igihe bishobora no gukomatanyirizwa hamwe mu kubisubiza. Kayitare, wavuga ubwo niba hari undi uza kugira icyo yongeraho ku byo Jean Claude Murindabi yari yabajije, ubwo nawe yafata umwanya akacyongeraho. Yego Claude, umwanya ni uwawe. Murakoze Denis. Effectivement, ikibazo cyanjye kira gifitanye isano n'icya Jean Claude Murindabi. Ntabwo ndi indorerezi cyangwa ndi umuntu mushyashya muri bya Rwanda National Congress, ahubwo ibyo ari byo byose iyo turi ku mbuga nkoranyambaga, turi mu matangazamakuru, mu bitangazamakuru hirya no hino, havugwamo ikintu ndibaza ko ntacyo guhisha gihari. Havugwamo ikintu, ijambo rishyashya ryaje rivuga ngo ibifi binini. Biriya bintu Jean Claude Murindabi avuze nuko bari abayobozi bagiye bagenda cyangwa bamwe bagiye bafata uruhande, ndetse hagiye hazamo n'ibintu byerekeranye koko bijya gusa n'amavangura niba atari nayo. Ibifi binini byagize mororo. Noneho muri aka kanya turi ahangaha, iyo tuvuze tuti ubuyobozi mwabufashe mu maboko yanyu kubera ko mwabonye ko hari ibintu bitagenda neza, ariko noneho aho none nta muntu ushobora kwiyitirira ya legitimacy nk'uko nahoze mbivuga, noneho akumva ko ari we ubaye RNC kubera ko ari kumwe na runaka, izina runaka rizwi hirya no hino. Icyo ni kimwe ntekereza ko gifitanye isano na biriya bya Jean Claude yavugaga. Ikindi, mwavuze ikintu cyitwa demokarasi, kuko buri muntu wese avuga demokarasi uko yumva n'uko ayishaka. Burya na Kagame ngo agira demokarasi. Iyo rero muvuze muti twebwe twasanze ibi bintu nta demokarasi irimo, abantu bamwe turabahagarika, na yahe mahame n'amabwiriza agenderwaho kugira ngo havugwe ngo Serugendo uyu munsi arahagaritswe arakomeje? Ese uhagarikwa numeza ate? Nubiba byagenze bite? Hanyuma akanyuma nanone hari imitungo mwamwarahahanye nk'abantu bashyize hamwe, ariko cyangwa se ibintu mwamwaragezeho. Ese iyo bamwe bagiye ukwabo, aho none ntihari runaka ubisigarana, undi wenda akaba yasigara anungurika? Iyo mitungo yo bigenda bite, cyane cyane ko ntabwo bavuye mu maboko yanyu mwebwe abayobozi, mube abayoboye mbere, namwe mwitwaga abayobozi batoya, uyu munsi mukamura abayobozi bakuru, ariko se noneho iyo mitungo ko yaravuye no ku banyamuryango bo hasi, igenda igabanwa ite, bigenda bite? Murakoze cyane, n'ibyo bibazo nari mfite. Okay. Urakoze cyane, wabajijemo byinshi. Sinzi niba nagira icyo mvuga, nagira icyo mvuga nkanagira n'icyo nakongera ku byo Claude Murindabi yabajije. Yavuze ko niba ibi bibazo byagiye biba, bamwe biyitirira RNC abandi bakavuga yuko atari bo, niba harimo icyo kibazo cy'amacakubiri cyangwa se bifitanye amasano n'uko gutandukana kwagiye kuba guhera mu 2016, nk'uko yabivuze ku gihe cy'aba Rudasingwa n'abandi ku gihe cy'aba Jean Paul. Icyo nasubiza, kuko bagenzi banjye babivuze basobanuye neza uko amavu n'amavuko y'ibibazo byagiye biba, cyane cyane nk'iyo byageragaho ku gihe abayoboke bo bavugaga bati dore ibyo twifuza, dore abantu twifuza ko bakagombye kutuyobora. Kayitare, ukoresheje n'ijambo ngo ibifi binini, icyo kintu twebwe nacyo twifuje ko dushaka kuzakuraho. Niba koko twiteguye kuzagira, niba twiteguye kuvuga ngo turifuza igihugu cyiza kigendera ku mategeko,
cyo abayobozi bubahiriza ubusabe bw'abaturage bagakorera abaturage kandi bakumva ko bashyirwaho n'abaturage akaba ari bo babaha n'iyo mandate. Ibiryo twavuze tuti izo mbaraga uzihabwa n'abaturage uzihabwa n'abo uyoboye. Bagenzi bacu rero twarababwiye ko uyu muco wo kumva ngo uri igifu kinini ugomba kudushyiramo, ugomba kubyitoza turi hanze. Twese nta gihugu ubungubu dufite, twebwe nta n'ikibazo dufitanye n'umuntu uwo ari we wese uri hanze, cyane cyane nk'abifuza impinduka mu Rwanda, kuko dufitanye ikibazo gikomeye n'ubutegetsi bubi bw'igitugu bwa Kagame n'agatsiko k'abantu bakeya bumvise bihinduye igihugu bakumva ko bafite uburenganzira ku gihugu cy'u Rwanda kurenza n'abandi Banyarwanda, cyane cyane nk'abari hanze bavuga batari bigomba guhinduka. Abo nibo dufitanye ikibazo ko bigomba guhinduka. Tugomba rero, ntabwo dushobora kwitwara rero nk'abo ngo tujye dutangira nk'ibyo wavugaga ngo ibifi binini ubi igifi kinini ubigizwe nande ubikuye he? Ubundi witwa umuyobozi kubera ko ufite abo uyoboye, ari nabo bagusabye yuko ubayobora, ntago ari wehe ubyigira ngo wiyite ngo uri igifu kinini. Uwo muco niwo tugomba guca, niwo twabwiye bagenzi bacu bati ibyo bintu ntago ari byo, turabyanze. N'abayoboke baratubwira bati ibyo bintu bigomba guhagarara, mujye imbere mubihagarike. Twarabihagaritse, icyo ni kimwe. Ubu ngubu ntabwo wambwira yuko hari umunyarwanda koko wumva ko yifuza ko mu gihugu cyacu haza impinduka y'ubuyobozi bwiza, impunzi zigataha, ubusumbane bugahagarara, akarengane kagashira, ibintu by'ubwicanyi byo kwikubira ibyiza by'u Rwanda, bamwe ari abakire bafite ibya mirenge, abandi bo bicira ntacyo bafite, bicira amasazi ku munwa. Ibyo bintu byose bigahagarara, abanyarwanda bakangana, bagahabwa amahirwe angana. None uwo muntu we akakubwira ngo ntago ngo yemeranya ngo n'ibyemezo cyangwa se ngo na RBB. None se RBB ko bamubwiye ko ari abubatsi biteme byo kugira ngo abanyarwanda bahure ibyo bibatandukanya, babikiraro babiteme byo kugira ngo abanyarwanda bose bahure babashe gushyira hamwe. Niba badatangiye kubyemera ubu ngubu turi hano hanze, Abahutu, Abatutsi, Abakiga, Abanyenduga, abakiri batoya, abagabo, abagore, abakiri batoya, abashaje, abatunze, abadatunze, twese nka bene Kanyarwanda twumve ko turi umwe. Uwo muntu we ni iyihe mpinduka we ari kutubwira yifuza? Ni impinduka se azongera agasumbanisha abantu? Kuvuga ngo hari abantu bavuze akarengane ka bamwe mu Banyarwanda ngo none njyewe sinshobora gufatanya n'abo bantu. Abanyarwanda tugomba noneho kubibabwira. Uwo muntu ni we ushaka gukomeza kuvuga ko agomba kuyobora abantu cyangwa se ari kujijisha abantu kugira ngo twongere tumare. Tumaze imyaka 30 tuyobowe nabi, Abanyarwanda bari hanze, Abanyarwanda bicwa, n'abari mu gihugu babayeho batabayeho. None uwo muntu akatubwira yuko yifuza iyo mpinduka. Niba tuvuze tuti reka dushyire imbaraga hamwe mu mbaraga nkeya zacu, niba dushobora no gusaba na bagenzi bacu n'amahanga ngo adufashe iwacu habe impinduka, ukatubwira yuko ngo udashobora gufatanya n'abandi kuri igitangazo uzabikora wenyine, akaba hashize imyaka 30. Ikindi tugatangira kwitwara nk'abo tunenga ko bayobora mu buryo bw'igitugu, ibyo ntabwo abanyarwanda bashobora kubyemera. Niyo mpamvu rero bagenzi bacu abayoboke badusabye, baduhaye iyo mandate yuko tubahagarika. Ni nayo mpamvu twabahagaritse. Birumvikana ko hari abantu bazakomeza kumva ko bakomeye, akaba yasohora itangazo kubera ko yari afite uyu mwanya uyu n'uyu mu gihugu. Ibyo gukomera byo ubihabwa n'abayoboke n'abaturage, cyangwa se ngo kukuriye nimbizi ufite izindi tayirozi uri dokiteri n'iki. Ntabwo nshaka gusebanya hano, ariko icyo twababwira ni uko nibaze bacishe makeya, twese dushyire hamwe nk'abanyarwanda, noneho tubashe gusenyera umugozi umwe kugira ngo mu by'ukuri duhangane n'ubutegetsi bubi, kuko nibo dufitanye ikibazo. Nibo batuyoboye nabi, nibo bica Abanyarwanda, nibo bambuye iby'Abanyarwanda, nibo bahejeje Abanyarwanda.
hanze batugize impunzi. Uyu munsi twa tumaze imyaka 30 turi impunzi, nibo basumbanishije Abanyarwanda, abo nibo dufitanye ikibazo nabo, kandi nibo tuzakomeza guhangana nabo uko byagenda kose, kuko ari twebwe dufite impamvu y'ukuri yo gushyira hamwe, tutarebye Umunyarwanda, ubwoko bwe, niba ari umugabo, niba ari umugore, niba ari uwo muri mu Bakiga cyangwa se mu Banyenduga. Oya, twese turi Abanyarwanda, tugomba kugira uburenganzira ku gihugu cyacu, cy'ababyeyi bacu, cy'abakurambere bacu, tugomba kukigiraho uburenganzira bungana. Tugomba rero gutangira kubyitoza hano, kandi tukumva yuko izo mbaraga tuvuga, ibyo twita ngo ngo ibifi binini birabyo mu Rwanda, usanga Kagame n'abantu bacyana bakabarebe barihinduye igihugu, ntabwo dushobora kubyemera. Ntawe dushobora kubyemerera ko yabyikora hanze, no mu gihe tuvuga yuko n'abariya bari mu gihugu tudashobora kubyemera, tugomba gukora uko dushoboye kugira ngo tuzabihagarike, tuzabikureho. Murakoze rero, ndabona na hari na mugenzi wacu yamaze umwanya atavuga. Jean Marie Vianney Ndagijimana, ambasaderi, sinzi niba nawe yifuza ko twamuha umwanya kugira ngo niba ari ikibazo cyangwa se niba ari na igisobanuro. Comrade, akantu gato kurenda kongeraho ku kintu cy'amategeko Kayitare yari yabajije, yego, tugahereza Comrade ambasada ijambo. Yego, komeza. Nenda kubwira Kayitare yuko amategeko iyo ndenda kugira ngo noneho muhereze ingero kugira ngo uzisobanure ikintu cy'itegeko yabajije ati mwashingiye kuki. Kadutangirire ku kintu cy'RBB twashinze dufatanyije na bagenzi bacu nk'uko bizwi, noneho mwibuke uko twavuyemo byonyine bidakurikije amategeko. Urabona nk'uko ubu twebwe twaje muri RBB tugiye kuyivamo, turasezera nk'umuryango, ariko twari muri RBB irimo umunyamabanga wacu mukuru, irimo Vice Chair wa Hakizimana, irimo Charlotte, ariko buri umwe yavagamo aho ashakiye, igihe ashakiye, uko ashatse kuvamo. Icyo gihe ntabwo ari organization, iyo ni ya miyoborere mibi ibidakurikiza amategeko. Ariko noneho Kayitare, kugira ngo usobanukirwe yuko impamvu abantu bashyizwe uruhande kubera kwica amategeko, ntabwo ubyuka kuko ibyo Serugendo yavugaga, kuko abantu bakubajije mu nama ngo murimo murica amategeko, ibyo mukora birapfuye, ntabwo ari byo. Noneho ugafata urukara rw'abantu ukabirukana, wamara kubirukana abandi bakubaza nabo ukongera ukabirukana. Uzi neza yuko twebwe batwibeshyaho ngo baratwirukana bidakurikije amategeko, barabyutse birukana abantu barindwi, abakomiseri barindwi birukana wari ukuriye umutungo, birukana abari bashinzwe inzego za discipline bakabagema. Oya, mwavuze aho, ntabwo twajya ngo tubisobanure, ariko mu gihe ukuyeho inzego zari zishinzwe kugira ngo zirebe uko uburenganzira bw'abanyamuryango cyangwa bw'abayoboke burimo buhungabanywa, ukazifata ukazisenya, ugasenyuza abagenzuzi, noneho ugasenyuza abakomiseri, ubwo si ubukiri organization. Rero ibyo nta nubwo twakirirwa twigora tuvuga ngo iri tegeko iri n'iri niryo bashingiye, oya, kandi tunibukiranye yuko manda iyo ihuriro yari yararenze kera. Icyo gihe rero ntushobora no kuvuga ngo hari itegeko bo bagenderagaho, ariko ahubwo amategeko yose bari barayishe, bari bararengeje manda, bakuraho inzego za discipline. None se iyo uri muri organization bakakwirukana bataguhaye uburenganzira bwo kwisobanura, kubera yuko inzego wakabaye uregera nazo bazirukanye, icyo gihe uba uri muri organization igendera ku mategeko, ko ngende umunyamategeko. Icyo nkubwira ni uko iyo ubanje ukangiza ugakuraho inzego zakabaye zirengera abayobozi cyangwa abanyamuryango, warangiza none ugatangira gukura abanyamuryango, icyo gihe uba wikuye muri protection y'iki y'amategeko. Igikurikiraho rero ni uko abanyamuryango baza bo noneho bakisubiza uburenganzira bwabo,
noneho bagashyiraho abo bagomba gushyiraho. Urakoze Comrade SG, wakomeza n'indaga kugira ngo icyo kintu cy'amategeko kigaragare. Okay. Hari ikibazo kijyana na RNC babaje tutarasubiza, reka nyuremo muri make mbere yuko uha ijambo ambasaderi Ndagijimana. Ntabwo ntinda hari mu bijyanye na demokarasi, wenda icyo nakongeraho gato ni ukuvuga ngo igihe cyose ukora ibitajyanye n'abayoboke nka organization ya politiki cyangwa se ibitandukanye n'imyifurize cyangwa se n'icyo abaturage bashaka uyoboye igihugu, uba watandukanye na demokarasi. Nicyo niyo definisiyo ye yoroshye mu buryo bwo kuyobora. Donc demokarasi niyo ukora ibijyanye n'ibyo abagushyizeho bashaka, baba batagushaka kwemera ko ugomba kugenda mu buryo bworoshye. Ariko hari ikintu wavuze ati imitungo twashatse twagezeho turi kumwe bimeze bite mu by'ukuri? Hari ibintu tudatindaho cyane, buriya umutungo ukomeye n'abantu, rusuruse buryo zikomeye ni rusuruse z'abantu ubwabo, ibitekerezo byabo nicyo kintu gikomeye. Ngira ngo ni nayo mpamvu ubona bakomeza kubiyitirana uko bazi ko imitungo ikomeye yose batayifite. Bashobora kugira ikintu runaka twashatse turi kumwe, ntabwo ndibuze kubirondora, ariko imitungo ifite akamaro ishobora gukora ibishoboka byose kugira ngo ibintu byaba ibyo twatakaza cyangwa se ibyo bangije twongere tubigereho, turayifite kuko ni abayoboke. Ubwo rero ndumva wenda byaba ari ibyo, ariko hari akantu gato wavuze wenda kuri legitimasi yabo nanone yo gutekereza ngo umuntu ngo ari kumwe n'igifi kinini ngo bimuha legitimasi. Chama nigeze kubisobanura neza cyane, ndakubwiza ukuri ibyo ni umuco twanze, twarawanze, turabibabwira kuko ntabwo ari ukuvuga ko tutabibabwiye. N'uyu munsi turacyabibabwira kuko tuvugana nabo, n'abavandimwe bacu, ni bakuru bacu, ni abantu twakoranye igihe kinini. N'uyu munsi turabibabwira ko ibyo bitwazaga nta na hamwe bishobora kwemerwa. Ntabwo demokarasi cyangwa se umuntu ahaguruka ngo ajye kurwanya uburenganzira bwe ngo umubwire icyo wari uri cyo cyangwa kuri gitangaza kandi uri aha ngaha. Ubwo rero muri make ni ukuvuga ngo ibyo bakwitwaza byose, imbaraga ziva mu bayoboke, imbaraga ziva mu baturage, bakwiye guca bugufi. Kandi reka wenda nibutse n'akandi kantu gato ku kibazo cya Murindahabi yavuze ku bijyanye n'icyo turi gukora kugira ngo abantu dukomeze tubagarurire icyizere. Mu by'ukuri murebye uburyo n'imikorere yacu, tureba cyane ku byo dushobora gukora kugira ngo tujyane ibintu imbere. Ni gake uzabona tujya mu bintu bya confrontation kuko ntabwo ari ibintu tubona ko bifite akamaro. Nabo ubwabo twabashyize muri situation tubabwira tuti nta kintu mushoboye gukora usibye gutera amahane, ariko nk'abantu twakoranye ntabwo dufite inyungu zo kuvuga ngo turabajugunye cyangwa se tujye mu ntambara namwe. Niba mwumva hari contribution mwatanga muze muyitange. Ubwo rero twafunguye imiryango yose uko dushoboye, baba ari bo ndetse n'abandi. Ndabizi hari abo tutari twageraho kubera ko RNC yatakaje abanyamuryango benshi. Ndakubwiza ukuri ko uyu munsi hari n'abo uvugana nabo bakakubwira bati twazinutswe politiki kubera ibintu badukoreye, bakaguha ingero kuko twabaga duhari. Ugasanga umuntu witanze akitanga rwose ku buryo abashaka gutakaza ubuzima bwe, agatanga imitungo ye, agashyira famiye kuri risike, umuntu akaza akamusuzugura nta mpamvu n'imigaragaro usibye kwishyira hejuru no kwiyemera, ukabona ko biteye isoni. Abo bantu nk'abo turacyabafite, bisaba ko bizaduha bidusaba igihe kirekire kugira ngo bazabone ko politiki abantu batagomba kuyivamo kubera abantu bafite imico mibi no kwishongora. Murakoze. Urakoze cyane kuri ibyo bisobanuro byiza. Reka duhe umwanya mugenzi wacu ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, yihanganye yagerageje kumva bimwe mu bisobanuro no mu bibazo n'ibisubizo byagiye bitangwa. Ubwo ambasada, ijambo ni ryawe, twaguha ijambo nawe ukagira icyo wabaza cyangwa se icyo ushobora gusobanurira abari hano, cyane cyane nko ku itangazo mwatanze. Ubwo tugakomeza, ijambo ni iryanyu.
Urakoze cyane muvandimwe Serugendo. Nanone mbanze nshimire Frank Ntwari umuhuzabikorwa wa RNC. Nshimire namwe mwese Rukundo Faustin ko mwaje muri delegasiyo yanyu muje kumenyesha Abanyarwanda uko byagenze n'aho bigeze. Byagenze bite kugira ngo RNC ise nicikamo ibice bindi bibiri? Hari abavuze bati noneho ni ibya nyuma kuko wenda nta bisigaye ahandi. Ndagira ngo mbashimire rwose kuba mwaratwizeye, kandi nongere mvuge ko ririya tangazo ryacu ntirivuga ko RNC yinjiye muri RDB, tuvuga ko RNC twishimiye ko yagarutse, kuko nk'uko Frank Ntwali yabivuze, nk'uko mwese mwabisubiyemo, RNC ishyaka RNC kwatangiranye imirimo yo gushyiraho urwego mpuzabikorwa rwabubatsi b'itemeri rihuza Abanyarwanda, ndetse no muri komite yatangiye gutegura imirimo no gutegura inama ya mbere harimo umuntu wo muri RNC, harimo RNC, harimo n'imiryango ya sosiyete sivile. Dutangira rwose abantu bamwe batanabyemera bavuga bati ibi bintu mugiye kwiha muzabishobora guhuza amashyaka ya politike n'imiryango ya sosiyete sivile nyarwanda, kandi cyane cyane ikorera mu mahanga. Nubwo abo twabaga dukorana bari mu gihugu, ntabwo twabavugaga kugira ngo batagira ibibazo. Ubwo rero twaratangiye imirimo, itangira neza, dutangira imishinga, twumvikana ku mahame. Ndumva ndetse muri sosiyete sivile na Mulindahabi yagomba kuba yari hamwe natwe, dutangira imirimo neza rwose mu mwuka mwiza. Ariko noneho dutangiye ibikorwa, nicyo nagira ngo nicyo cya kabiri ngira ngo ngaruke aho. Icya mbere ni uko RNC itasabye kwinjira muri RDB, ahubwo yaragarutse. N'abavandimwe twatangiranye umushinga, aho bigeze baravuga bati abo mwari hamwe mbere nta nubwo batubwiye impamvu basohotse, twebwe komite nshya ya RNC twiyemeje kugaruka mu rugo iwacu imuhira, mbese niko nabyita. Ubwo rero ndagira ngo mvuge muri make, ntagiye ku ntawe ndega, ntawe ntunga urutoki, ntabwo nshaka kuzimura, ariko Abanyarwanda baba bakeneye kumenya uko byagenze kugira ngo abari bahagarariye RNC, abayobozi ba RNC b'icyo gihe bamwe, kuko ntabwo ari bose, icyatumye bafata icyemezo cyo kuba bagiye. Ndumva hari uwabisobanuye neza avuga ko buri muntu yagiye agenda ku ruhande rwe, ndetse na madamu wari muri komite mpuzabikorwa icyo gihe nawe yagiye ku ruhande rwe. Nuriya PhD Hakizimana Emmanuel nawe yanditse ibarwa ku ruhande rwe, avuga ko avuye mu itsinda nuko atakiri muri RDB. Ntabwo twigeze tumubangamira, yaragiye kugeza igihe hari n'abasigayemo. Noneho RNC iza kubandikira ibarwa ibabwira ko bagomba kuvamo. Ntabwo ngiye kuvuga amazina yabo, ariko umwe yari no muri biro, muri biro politike ya RNC, we twari twaragumanye. Impamvu rero yabiteye ni uko tutumvikanye ku ngingo, ndumva hari uwabivuze, ibi byo guhamya ko icyemezo cyafashwe na RDB, ko Abanyarwanda bose bareshya, ko bafite uburenganzira bureshya, ko Abanyarwanda bose tugomba kubavugira, abarengana, abasa n'abibagiranye, ababujijwe ibi n'ibi kandi biri mu burenganzira bw'ikiremwamuntu, tukabashyira mu mwanya bakwiye, tukabubahiriza. Cyane cyane aho twatangiye, kuko bamwe baravuze bati twe dufite ipfunwe, kandi gukora dufite ipfunwe biragoye. Bakavuga bati twebwe turi mu bwoko bw'Abahutu, kuko twari twatangiye no kujya twibuka. Noneho bamwe bakavuga bati twe turi mu bwoko bw'Abahutu, birumvikana amoko abaho mu Rwanda, turifuza no kujya twibuka Abahutu bishwe mu Rwanda.
abandi batesa abo bahutu bishwe nandi tuvuga tuti bishwe na FPR nubwo hari n'abishwe n'abandi ariko abenshi bishwe na FPR hari abavuze bati ibyo bintu ntibigomba kuvugwa kuko byazana umwiryane hagati yacu ese kuvuga abishwe cyangwa barengana cyangwa bambuwe uburenganzira bwabo kubarengera umwiryane byazana nguhe ni iki bitubangamiye ko umunyarwanda wese agira uruvugiro udafite uburenganzira bwe tukamuvugira tukareba ukuntu twamuha rehabilitation ni ukumugarurira mbese ubuyanja tukamufata mu mugongo kuko nta rupfu rwiza umwe mu bayobozi rero yaravuze ati ibyo ntibishoboka kuko abahutu bapfuye bose bari bafite bajejetaga amaraso mu biganza byabo kubera ko bari bari kwica abatutsi aravuga ati nta bandi bahutuzi bishwe ibyo rero byababaje abantu benshi bamwe bashaka kugenda turasobanura tugira dute noneho byagera n'igihe cy'amatora tukavuga ati dutore kugira ngo dufate icyemezo bamwe bakavuga bati gutora umuco ntabwo ari mwiza kuko wazana bya rubanda nyamwinshi rubanda nyamwinshi amatora ni demokarasi ntabwo ari rubanda nyamwinshi ntabwo abantu bakomoka mu bwoko bumwe bose baba bafite ibitekerezo bireshya cyangwa bivuga kimwe ibintu nk'ibyo kugeza nyine aho bamwe bavuze bati niba mugiye kuvuga kiriya kibazo cy'ubwicanyi FPR yakoze twe ntabwo tubyemeye ati niba mugiye kugarura dosiye ya mapingi ripoti ya raporo mapingi yo muri Congo abantu FPR yiciyeyo ntabwo twe tubyemeye kubera impamvu izi n'izi n'izi ntakwirirwa nsubiramo hari n'uwavuze ati kubera ko mu bishe abantu muri Congo harimo inshuti zacu nitubavuga ntabwo bazadushyigikira tugasanga ibyo ngibyo nanone tutabigenderaho kugira ngo aho kurengera abaturage turengere wa wundi wagize uruhare mu bicanyi ngo ni uko ashobora kuba ari inshuti yacu ibyo twarabyanze nyuma yaho rero niho abantu bamwe bo muri RNC ndetse no mu yandi mashyaka nibutse ko RBB ari ihuriro ririmo amashyaka ya politiki n'amashyirahamwe ya sosiyete sivile nyarwanda hirya no hino ku isi nuko bamwe baragenda abandi basa n'abasigaye kugeza igihe babandikiye bababwira bati namwe nimuze tugende aho rero aba bagenzi bacu bafite koordinator Frank Ntwari baturi akara bavuga bati aho bigeze twageze aho tukumva ko kuba bikuye muri RBB bitari bihuje n'inyungu zacu n'umuryango nk'ishyaka rya RNC twahuye nabo ko hari bamwe bibwira ko kugaruka cyangwa kwinjira muri RBB ari ugukubita ku muryango ugapfa kwinjira twarahuye turaganira twamaze igihe tuganira na komite mpuzabikorwa ya RBB n'abayobozi b'ishyaka RNC nyine turaganira tuza kumvikana ndetse byaradushimishije cyane ntabwo najya kubeshya kubona abavandimwe twatangiye gushyiraho uyu muryango urwego rw'abubatsi bitemewe rihuza abanyarwanda noneho bakaba bavuze bati turagarutse si ukuvuga ko mbere batari bazi icyo RBB ivuga ariko natwe twaravuze tuti burya kwihangana si bibi kuko bagenzi bacu bavuyemo n'amagambo menshi ndetse ntabwo twigeze duterana amagambo twe twarabyanze twanze kuva muri reserve twari twarihaye batwita amazina menshi ariko twanga guterana amagambo nabo aho bagenzi bacu rero bafitiye komite n'abandi ariko hari abandi bari muri komite nyobozi ya RNC bataje uyu munsi batabashije kuza twaganiriye amasaha menshi batubwira impamvu hagati yacu ntacyo baduhishe natwe twari dusanzwe tuzi byinshi kandi hari n'abandi bo muri RNC benshi batari muri iyi komite nabo bajyaga batubwira bati rwose birababaje kuba twaravuye hamwe namwe ibyerekeye demokarasi nabyo muri RBB burya n'icyo gitugu cyangwa rigohopuwaso bavuga ntabwo zishoboka ntizishoboka natanga nk'urugero hari abantu bajyaga bibwira ko RBB ari ambasaderi Ndagijimana cyangwa ari kanaka wundi cyangwa se ko umuntu yafashe ubutegetsi
ku ngufu ndetse akagumaho ntabwo ariko twe dukora turatora turatora twashyizeho manda z'imyaka ibiri ni njye wabanje kuba coordinateur ariko imyaka ibiri irangiye nasabye bagenzi banjye ko twakubahiriza demokarasi mbasaba ko twatora undi wo kunsimbura cyane cyane ko burya tugomba no kumenyera gusimburana muri za generation abato nabo bakaza imbere niko twabigenje njyewe nkomeza kuba umuvugizi ariko hajyaho coordinateur mushya witwa turi ku nkiko François Xavier n'abandi turahindura muri komite mpuzabikorwa ikindi twavuze muri iriya tangazo ni uko muri komite mpuzabikorwa yacu ubu twongereyemo umwe mu bayobozi ba RMC kandi byaradushimishije ko yaje gukorana natwe mu minsi iri imbere tugiye no kuzigira hamwe ukuntu abayobozi cyangwa n'abandi abarwanashyaka ba RNC bakwinjira mu matsinda yose dufite muri RDP nibwo buryo bwiza bwo gukorana kuko ntabwo ari kuvuga ngo barinjiye cyangwa baragiye baragarutse bagarutse kugira ngo akazi gakomeze kandi si ngombwa ko iteka icyo dukoze cyose kijya kwa rubanda ngira ngo ni ibyo nashaka kongeraho ibyo bariya bagenzi bacu ibyabaye impamvu zatumye bamwe bagenda aba turi kumwe bagarutse bo muri RNC twabyumvikanyeho batubwira ko n'izo mpamvu batari bazizi kandi ko bashyigikiye ahubwo pozisiyo RNC n'imiryango yo muri RNC idako RBB imiryango ya RBB yari yarafashe kuri izo ngingo zose nababwiye tutumvikanyeho na bagenzi bacu bagiye ubwo rero ntabwo twajya guta igihe dushakisha izina abayobozi ba RNC nibo bafite uburenganzira bwo kugumishaho iri zina bakoresha izina burya ntabwo ari radiyo kanaka cyangwa se ntabwo ari umuntu kanaka si umusivili kanaka si umusirikare kanaka uretse ibitekerezo baba barashyize mu bantu ishyaka ni ishyaka rigizwe n'abarwanashyaka nk'uko Frank Ntwari yabivuze agira ngo nongere rero mbashimire kuba mwaragarutse hamwe natwe turakorana tuzakorana neza tuzaha umuryango wacu urwego rw'abasivitemere z'abanyarwanda n'amashyaka n'imiryango ya sosiyete sivile irugize twese twungurane ingufu twungurane ibitekerezo dutera imbere kugira ngo tuzane impinduka mu gihugu cyacu murakoze cyane nibyo nagira ngo mbabwire kuko wenda ni inyongera mbese ku byari byavuzwe kandi ndabashimiye mwavuze ibyari bikenewe byose ku bwanjye ariko nanone twakomeza ikiganiro hari abafite ibindi bibazo tukabivugaho murakoze cyane urakoze cyane ambasaderi ku magambo meza n'ibisobanuro ni byiza ko kuko hari benshi baba batwumva cyangwa se bazabyumva ariko baba batazi imboni n'imvano ni byiza rero ko ubisobanuye ubishimangiye n'ibyo bagenzi banjye bavuze niba hari undi nawe wifuza kugira icyo yakongeraho ubwo yatubwira kugira ngo hatagira uniganwa ijambo ariko nanone tumaze umwanya uhagije ubwo niba nta wundi wumva hari icyo yakongeraho cyaba ari ibisobanuro cyangwa se ikindi kibazo ku banyamakuru ubwo ngubwo twagerageza noneho tugatandukana tugasoza ubwo tukazongera ibiganiro kuko kirajwe ishinga ni akazi ni abanyarwanda bababaye ni igihugu cyacu tudafite kiyobowe nabi tugakomeza rero gufatanya gushyira hamwe kugira ngo turebe ko ibyo twiyemeje byaduhuje twabigeraho sinzi rero reka ndebe niba hari undi wifuza kugira ikintu yakongeraho ndabona nanone Jean Claude Murindahabi wazamuye ukuboko hari icyo ufite wakongeraho ubwo twaguha ijambo ni akabazo gatoya kugira ngo urujijo ntabwo ari urw'umuntu umwe cyangwa babiri ntekereza ko atari njyenyine bishaka gusobanukirwa murabona nk'ubu rwose muravuga muti RNC ni iyi ngiyi yigarutse muri RBB mufite ukuntu mubisobanura hanyuma hari abandi mwari musanzwe muri kumwe bavuga ko ari bo ba nyiri RNC kandi bakaba bari mu
ya mpuzamashaka ya P4. Urumva abanyarwanda baracyakeneye kugira ngo bamenye ibi bintu bikwiye gusobanuka kurushaho. Nubwo wenda mushobora kutubwira muti rwose twabisobanuye twarabisobanuye, ariko murumva yuko nta kuntu abanyarwanda bamwe tutagira urujijo. Murumva icyo nshaka kubaza, sinzi ukuntu ibintu nk'ibyo bizafuturuka kurushaho, no kugira ngo ariko mugaragarize abanyarwanda ubushake bwanyu n'ubushobozi n'ubuhanga muri cya kindi navuze cyo kugira ngo abantu abanyarwanda bavuge bati ntacyo badakora ngo nubwo ibintu byo gutatana no kutumvikana bagerageze bagaragaze yuko hari ubushake bwo gukora politiki, erega ni n'ubwo bushobozi no kumenya strategi zo kugira ngo ibibazo nk'ibyo bikemuke. Kuko niba buriya butegetsi bwo mu Rwanda bunengwa amacakubiri, ni abanyapolitiki noneho batavuga rumwe nabo bo kwerekana yuko bo hari icyo babashije kirenze icyabariye. Nako kantu nagira ngo mufuture abantu bamenye ngo amategeko imbere y'amategeko, kuko niba ari ishyirahamwe rigira amategeko runaka mu gihugu runaka barukonesa bemeza bati koko iri shyaka riyobowe nabo. Ibyo abanyarwanda hari icyo mwabibabwira uyu munsi? Abantu bahagarariye abitwa ko aribo bayobozi baranditse cyangwa bagize aranditse ibyo bice bibiri bisa nk'aho biteza urujijo icy'amategeko agenga ishyirahamwe runaka abo yemera ubungubu abanyarwanda bavuga yuko ari bande? Murakoze, murakoze. Urakoze cyane. Hari ari uwifuza kugira icyo yagerageza gutanga ibisobanuro? Yego, bya Jean Claude Murindahabi, ariko abari kubariza n'abandi benshi bagifite urwo rujijo, ari uwifuza kuba yamusubiza? Arakoze Claude, kandi twongere tumushimire kuko abanyamakuru nyine babariza rubanda. Ariko reka ndavuga ibintu bibiri. Icya mbere ni ukuvuga ngo twebwe icyifuzo cyacu kandi na bagenzi banjye nk'uko turi kumwe hano kandi na ambasada yabikomojeho, twebwe icyifuzo cyacu ni ugushyira hamwe. Kandi nubwo ibyo byose birimo biba, wabasabye yuko ibyo barimo babanza bakabireka tukaganira tukareba ukuntu ihuriro ryakomeza, atari ngombwa kugira ngo batagiye mu myanya cyangwa mu gihe batabaye abayobozi, ari ukuvuga yuko struggle ikwiye guhagarara cyangwa kurwanira uburenganzira bw'abanyarwanda bikwiye guhagarara. Icyo twabikozeho rero twebwe kandi tucyumva, tubona n'ubu twabikoraho, ngira ngo nicyo muzabikorwa yavuze ati aba ni abavandimwe bacu, ni abanyarwanda. Twebwe na n'ubu turacyifuza yuko baza tugakomezanya urugendo, ariko bakumva yuko tukwiye kubikora mu bwumvikane, tukabikora mu nyungu z'abaturage kandi mu buryo bushingiye ku mahame ya demokarasi. Ibyo ni ibisobanura yuko abaturage bakwiye gushyirwa at the center cyangwa hagati y'ibikorwa byose, akaba ari bo tureba twebwe nitwirebe ku giti cyacu. Kuko tugiye kwimakaza iyo mitekerereze n'iyo myumvire, naho twaba tujya naho twaba dutandukaniye n'abo turwanya. Ariko twabasabye yuko duhura baranga, baravuga ngo ibyo byaba ari nko kuduha agaciro, kandi bituraha turabivugira kuri iri radiyo cyangwa tubibwira abanyamakuru. Twabwiye n'abo bafatanyije nabo mu nkingi ntabwo ari ibanga, turababwira tuti abo bagenzi bacu rero ibibazo byabo uko biteye ni rimwe kabiri gatatu, nibaze kuko nimwe twari kumwe nabo mu ihuriro, noneho tubagaragariza amafuti yabo n'ibintu bakora. Icyo bakoze baravuze ngo nta nubwo bashobora kutwegera ngo tuganire nabo. Kuko ibi ntabwo biba ari ibanga. Ikindi turavuga iteme cyangwa RBB, iyo twebwe twatangiye ikimenyetso mvuga hari harimo njyewe nababwira n'amazina kuko politike si ibanga,
umunyamabanga wacu ya rimwe yasigaye muri RBB Vice Chair Hakizimana aragiye ariko wasezeraga ibyo nibyo bintu twumvije yuko ihuriro naho ririmo rijya nurushaho kuba mufite abantu mu muryango bangahe buri umwe akazajya asezera uko ashatse cyangwa nk'aho aribo bihaye uburenganzira bwo kujyayo cyangwa aribo bihaye izo mandate zo kujyayo iyo myumvire rero yose urumva ikibazo gihari kandi na n'ubu comrade muri ndahabi twaguhereza ni assignment twakubwira tuzagenda dushakira abo bagenzi bacu uzabazane tuganire nabo mbehe cyangwa uduhereze n'umwanya ku radio yawe bazaze bajyeho uretse kuza kuvuga ngo aba nabwo muri ihuriro nabwo muri ihuriro baze basobanura ikibazo icyo ari cyo batubwire abayoboke bahagarariye ni bande ariko nubwo baba badahagarariye abo bayoboke twebwe turabakeneye nk'abayoboke kandi baba bashakana za n'ubuyobozi bakabusaba abayoboke bagihari urabyumva rero twebwe ntabwo tuvuga yuko ibiraro twabifunze oya ibiraro birahari nibyo turimo twubaka turifuza yuko baza tukaganira baza bakumva yuko amahame ya demokarasi ari yakwiye kuba atureba reka mvuga ku kintu bavuze ngo abe ibifu binini cyangwa nibo nawe babivuze cyangwa bafite ibyo bari ubu se wanditse urwandiko yari igiki nta n'icyo nzi icyo yari cyo twahuriye twese mu buhunzi turi abanyarwanda so ingo so sinzi ni doctor ndi lawyer you know ne banka n'undi n'ibyo ari byo ariko ibyo ntabwo ari byo dushyira imbere nawe ukwiye kuzana hano igifu kinini cyangwa ibyo ari byo oya dukwiye kumva yuko tureshya uburenganzira dufite bumwe ntihagire umuntu wumva ko afite icyo yitwaza ngo afate mikoro yima abandi oya ibyo ntabwo ari byo byadufasha rero comrade Claude Mwendabi icyo dusaba twebwe ni uko aba bagenzi bacu turi abanyarwanda na n'ubu nk'uko tuganirira ni na RBB yabafasha kugira ngo baze tuganire twebwe aho tugeze twifuza yuko baba bahari tukanaganira ariko twebwe aho tugeze barahunga bakagenda cyangwa bakabwira bakandikira abari bahari ngo namwe nimuhave mugende ubu se ni twebwe waba uvuga ngo urashaka ubu se RNC ko yigeze kwandika twandikira ibihugu tuvuga ngo turashaka n'ibiganiro na Kagame waba ushaka kuganira na Kagame uzi umwicanyi ruharwa abo mwakoranaga ukumva mutakicarana ngo muganire oya twebwe twumva yuko kandi ndabivuga mu buryo nicishije bugufi abo bakuru bacu bacyuye igihe bakwiye kumva yuko kuvuga ngo uri mu mwanya ibyo ntabwo ari byo byangombwa ahubwo barebe uri mu mwanya urawukoramo iki urenda kuwukoresha iki urimo ngo umare iki rero ndabasaba yuko bakwiye kuzumva yuko bagomba kwicisha bugufi bakaza bakasaba ko bahura n'ubuyobozi bw'ihuriro ubu buriho tukaganira tugakomeza mu ihuriro uko ryari rimeze icyo ni ikigaragaza ibyo twebwe twifuza gukora rero ibindi by'amategeko amategeko yose nibo bayishe yose barayafashe barayica niyo mpamvu abaturage babafashe bakababwira bati ni mujye uruhande aba nibo dushyizeho kugira ngo rero bayobore Imana rero icyo dusaba abanyarwanda ni ukuvuga ngo ariko si ubungubu ubwo ni igiki turimo dukorera abanyarwanda abanyarwanda barifuza ko dushyira hamwe ese bakwiye kuba bitandukanya iyo uvuze RBB ifite imiryango ya civil society ishyikanwa 30 n'ayandi mashyaka wowe niba hari n'ikintu na kimwe mutumvikanyeho kimwe cyangwa bibiri urasohoka kuki be hatari ufata wa mwanya ngo mukiganireho none si uvuze kubaka kubaka bivuze iki ni ukuvuga yuko uza winjira mu nzu yarangiye kubaka bivuze yuko bridge builders mugiye kubaka ibiraro bitari bihari bisobanuye yuko muzaza mufite imyumvire itandukanye muhumuriza abumvaga yuko erega dufite amateka akomeye azadusaba yuko dukwiye kuganira kandi tukaganira ibintu bikomeye bikomeretsa n'abandi bakomeretse imitwe yashyuha mukabanza mukagenda mukongera mugakuringa nawe mukongera mukagaruka mukaganira niko tuzubaka u Rwanda ariko niba wumva uzaza kugira ngo wowe ufate ubwire abantu speech bayimire bunguri none se niki cyabakuye mu Rwanda
icyo twakwizeza ndakubwira nk'umuyobozi w'ihuriro nyarwanda, twebwe turi open, imiryango irafunguye kuganira n'abo bagenzi bacu, ariko icyo tubasaba ni ukugira ngo bagabanye urugomo bwo kwirirwa batanga ibipapuro bavuga ngo ntabwo turi RNC. Ibyo ni ibintu nawe bisekeje, kuko aho wajya hose, ubu se wajya ahantu ukavuga ngo se Rugendo sa RNC, Rukundo sa RNC, Mukombozi wari uyoboye Australia, ntufite umuntu n'umwe, ntufite umuntu muri UK ukavuga ngo abahagarariye abantu bangana gutyo ntabwo ari ihuriro. Ibyo ni urugomo, ni ukwijijisha, ni ibintu koko bidakwiye kuba bivugwa n'abo bagenzi bacu, kuko turabubaha, turasaba yuko bazajya bavuga ibintu biba nabo bikibahesha icyubahiro, badakwiye kujya mu bintu nk'ibyo bitari ngombwa. Ikindi narangiza mvuga ni uko twese nawe uri hejuru cyangwa nawe ufite uburenganzira buruta ubundi ku Rwanda, aho kumva ngo twe ni ikibazo, twebwe bo ntabwo ari ikibazo cyacu, ikibazo cyacu kiracyari Kagame. Niyo mpamvu twifuza imiryango yose, amashyaka yose, yuko twashyira hamwe, kuko niba tugifite ibibazo turwana hagati yacu, tuzabona ingufu zizarwanya Kagame zikamutsinda. Rero tubanze twirebe twebwe, dushakishe ingufu hagati yacu mu gufatanya, noneho tugende turwanye akarengane mu Rwanda, kandi tubikoze dutyo tuzatsinda. Urakoze sekuriteti. Murakoze cyane. Urakoze cyane ku magambo meza, Chairman. So ndumva sinzi niba Jean Claude nizere yuko agusubije. Iki ni ikibazo tuzakomeza kugerageza gushakira umuti nk'uko wabivugaga, kuko gushyira Abanyarwanda hamwe nicyo kintu kituraje ishinga. Sinzi rero niba hari undi ufite icyo yakongeraho, cyangwa se wifuza kugira ikindi yavuga yatangariza abayoboke, Abanyarwanda muri rusange, inshuti n'abafatanya bikorwa bacu, kugira ngo dukomeze, ariko tujya ku musozo. Yeah, ngira ngo urakoze ni cyanyuma ndi buvuge niba nta kindi kibazo ndakije. Nibyo Chair yabivuze, kandi wenda ndagira ngo mbisubiremo tubibwire n'Abanyarwanda muri rusange badukurikiye ndetse n'abazakurikira iki kiganiro nyuma. Politike dukwiye gukora cyangwa direction dukwiye gufata muri uru rugamba ntabwo ari kugendera ku marangamutima, ntabwo ari kugendera kuri runaka namwumvishe gutya cyangwa mubona gutya giti cyawe. Tugomba kwemera ko kugira ngo tuzabashe guha Abanyarwanda ibyo tuvuga dushatse kubaha, hari umuti usharire tugomba kunywa. Tugomba guca bugufi tukemera ko turi sosiyete igoye kandi imwe, nubwo igoye. Iyi sosiyete igoye kandi dusangiye twese duhuriyemo irimo abantu, irimo abicanyi, by the way, irimo abicanyi, abahanwe n'abatarahanwa, irimo abana n'abasaza, irimo abasore n'inkumi. Dufite icyo wakwita sosiyete. Sosiyete yamfite ni ibyo ngibyo, ibamo abantu benshi bameze gutyo. Niba ufite sosiyete imeze gutyo rero, ukaba utekereza ko uzahitamo gukorana nabo, nabo udashobora gukorana nabo, ntabwo ushobora kureprezenta iyo sosiyete. Donc iyo sosiyete bivuga ko hari uburyo tugomba guhura, nubwo tutakorana ibintu byose, ariko hari aho tugomba guhurira. Niba hari ikintu ntekereza ko amfite abantu bagomba kwanariza neza kandi bazakibona, umutego kugeza uyu munsi dufite kwananiwe kwikuramo ni umutego wo kuba mutugurupe tuto, umutego wo kwitwa ishyaka runaka, ishyirahamwe runaka. Aka ni akantu kanjye, ni njye perezida, ni njye wake. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Hari ishyirahamwe rya politiki ricyara hari rimwe rikavuga ngo niba mwe mutaje hano ntacyo muri gukora, abandi bati niba mutaza ahangaha ntacyo muri gukora. Ariko umubwiye uti okay, wowe uri gukora byinshi, wagerageza ukazana na bariya bari gukora bike mukabishyira hamwe, ugasanga ntabwo abishaka, kubera ko kuri we ikintu gifite akamaro si ibikorwa, ahubwo ni umwanya wafite. Ibi rero, ibi nicyo kibazo gikomeye dufite, abantu bagomba kureba neza. Ni nacyo kibazo ubona rimwe na rimwe muri bagenzi bacu, ikintu bita imyanya. Imyanya ni ikibazo gikomeye mu Banyarwanda, bagira ngo imyanya abantu barayibahembera. Abantu rero bashyire umutima hamwe,
abantu bace bugufi niba ari ahantu ukabona ibyo ukora ari positive ariko iyo mvuga positivity ni mu bijyanye no gukuraho ingoma yiri gutwica buri munsi iduhiga ikakubuza kujya iwanyu ikakubuza kugira icyo wakora cyangwa se igafunga abantu bacu donc niba ahantu uri ubona contribution utanga ari positive njyewe ntawe n'ubwo nakubwira ngo hano muri ANC nta mpamvu donc dukeneye twese gukora contribution iri positive ijyana hariya hantu nawe nubona organization iri kurwanira amazina uzayibaze niba hari iyindi proje ifite niba ikwereka bizantangaza dukeneye proje zikoraho FPR ku butegetsi organization idafite izo proje ntabwo yari organization abantu bakwiye kuba barimo ibyo ni ibintu abantu bagoye gusobanukirwa ku bijyanye rero no kuvuga ngo abantu bazadutandukanya bate urujijo bazakomeza kubamo nibyo ariko bazadutandukanyiriza ku bikorwa ntabwo ibikorwa byacu bizaba negatifu ntabwo tuzajya muri proje negatifu zo kurwanya abandi bantu barwanya ubutegetsi bivuga ngo direction dufata niyo bafata niho muzadutandukanyiriza burya bibiliya hari ibintu ivuga iravuga ngo niba umuntu atakurwanya aba ari kumwe nawe ariko iyo umuntu akurwanya nyine ntabwo muba muri kumwe ubwo rero muri make ntabwo nshaka gutinda mu magambo ariko diferanse cyangwa se imitandukanirize izagaragarira mu bikorwa murakoze urakoze cyane ku magambo meza ndumva yanongeraga yasubizaga nko ku byo Murindahabi yibazaga yanabarizaga n'abanyarwanda muri rusange ubwo rero niba sinzi niba nta wundi ufite wifuza kugira ijambo kuko nawe dushaka ko yarenganira ijambo ariko twafashe umwanya uhagije wo gusobanura ndumva rero twatangira tukagenda tugana ku musozo icy'ingenzi ubutaha tuzagaruka tubwira abanyarwanda noneho ibijyanye mu by'ukuri na gahunda ituraje ishinga yakagombye kuraje ishinga twese abanyarwanda twifuza impinduka y'ubutegetsi bubi bw'igitugu burangajwe imbere na Paul Kagame bwo kugira ngo turebe ukuntu natwe twazongera gusubira mu gihugu tukagira igihugu cyiza kiyobowe neza abanyarwanda bose bibonamo badasumbanishwa kandi basangira ugukira no gukena so ubwo rero ntabatindiye sinzi niba nasubiza ijambo chairman ukadusoza cyangwa se niba abanyamakuru bacu murumva mwanyuzwe mbere y'uko dusoza niba nta ufite rero ijambo ubwo cyangwa se nta wifuza kugira ikindi yakongeraho ubwo na twavuga yuko twanyuzwe ubwo ibindi ni ubutaha iyi ngiyi ntabwo ari conference ya nyuma dukoze nizere ko ubutaha tuzaza kuzageza noneho ku banyarwanda ku byo tuzaba turi kugenda tugeraho bituganisha ku ntego nyamukuru yo kugira ngo natwe dusubirane igihugu dukureho ubuyobozi bubi abanyarwanda batahe be kwitwa impunzi abanyarwanda batekane abanyarwanda batunganirwe ubwo rero nibyo ahubwo ubutaha aho kugira ngo tuzagaruke tuganira ibyo abantu batumvikanyeho tuzagaruka noneho tuganiriza abanyarwanda tunaganira kuri gahunda ariko twebwe kugira ngo twongere dushimangire neza ibyavuzwe twebwe turangazwe inshinga no kugira ngo abanyarwanda bongere babumwe bayoborwe neza nta gupfa nta nyagukira nta bifi binini bigomba kwikubira ibya rubanda byose abandi bagasigara ari abakene twifuza igihugu tuzaraga abana bacu cyiza gitekanye cyubatse neza kitubakiye bamwe kiteye imbere kivuza abanyarwanda kigisha abana babo mu gihe bakeneye kwiga bakiri batoya kandi byose tuzabigeraho mu gihe tuzaba dukomeje gushyira hamwe akaba ari nayo mpamvu twongeye gufata icyemezo cyo kugaruka muri RBB kugira ngo dukomeze dushyire imbaraga hamwe nta kuvangura kandi ni nabwo tuzabasha kugera ku
ubwiyunge nyakuri atari burya bwa FPR na Kagame bakomeza kubeshya bakatubwira ibipimo biri hejuru, ariko mu by'ukuri hari Abanyarwanda benshi barenganywa, barenganyijwe, basumbanishijwe. Ibyo rero ntabwo bifasha mu bwiyunge, ahubwo gukomeza gushyira hamwe imbaraga mu gukomeza mu kuganira, cyane cyane no ku bibazo bimwe na bimwe byatejwe n'amateka Abanyarwanda twanyuzemo yacu. Ibyo byose ni ibyacu, ni twe tugomba kubiganira, ni twebwe tugomba kuzabibonera ibisubizo. Ngakimuhana kaza imvura ihise, n'umuturanyi n'umunyamahanga uzaza kugufasha azaza kugutera inkunga, ariko mu by'ukuri tugomba kumva ko inshingano ari izacu, kuko ni twebwe Banyarwanda kandi u Rwanda ni urwacu. Murakoze cyane rero. Ubwo niba hari ushaka kuba yavuga ijambo risoza, nabaha umwanya. Murakoze. Urakoze Comrade SG, kandi kagushimire cyane kuba akazi ukoze. Nshimire abanyamakuru baje kugira ngo bifatanye natwe muri uyu mwanya twagira ngo tugire icyo tubwira Abanyarwanda. Nshimire Comrade Vice Chair, turi kumwe hano. By'umwihariko nshimire Ambassador uhagarariye RBB, Comrade Jean-Marie. Rero njyewe icyo nasorezaho mbabwira, kandi mu by'ukuri twebwe nk'ihuriro nyarwanda turashimishwa cyane, kandi mu buryo bwimazeyo cyangwa bikomeye cyane, kuba twebwe twaragarutse muri RBB, kuko impamvu zatugaruye ni impamvu zatumye tuyitangirana na bagenzi bacu. Twumvaga impamvu yatangiye izo mpamvu zigomba gusozwa, kandi tubashimira akazi keza yuko mukomeje kubaka ibiraro kugira ngo Abanyarwanda bakomeze kwishyira hamwe. Ntabwo bizatworohera, ariko nibyo bisaba. Hari uwigeze kuvuga ngo Abanyarwanda dukeneye umuti usharira, kuko niwo wonyine uzatuvura indwara turwaye. Tugomba gutangira kwimenyereza yuko uwuvuze icyo utashaka kumva ntabwo ari umwanzi, nuko ariko agitekereza. Nawe ushobora kuvuga icyawe uko atagishaka, ariko mukagira aho muhuriza kandi mutabaye abanzi. Ikindi dukwiye gushakisha cyane ibiduhuza, aho kugira ngo turangamire ibidutandukanye, kuko ayo mateka ntabwo azatuma twubaka igihugu. Ikindi ubu turi aha ngaha tuvuga ngo tugerageza kubasobanurira yuko turi ihuriro nyarwanda umwimerere. Ntabwo twirengagije uruhare rwa bagenzi bacu bagize mu kubaka iryo zina, mu kubaka imbaraga za RNC yari ifite nubwo yagiye izitakaza. Tukaba rero tunabasaba yuko ahubwo bakwiye kuza tukongera tukubakira hamwe, aho kugira ngo birirwe kandi bakora ibitari bintu bigaragaza amahame y'ihuriro nyarwanda. Izo contribution zabo turazemera, ariko ubungubu bakwiye kumva yuko niba abayoboke barabashyize uruhande, bafite ubundi buryo bashobora gukontributinga cyangwa gukomeza bashyiraho undi muganda atari ugusenya, ahubwo ubufatanye bw'Abanyarwanda muri rusange. Ntabwo ndi bubatindire rero. Ikindi ni uko twebwe turabizeza yuko ubu bufatanye bwacu bwa RBB tuzakomeza no gushakisha indi miryango n'iyindi mitwe ya politiki kugira ngo dukomeze kwishyira hamwe, kuko Abanyarwanda barakandamijwe, bakandagiwe ku gakanu. Urusyo Kagame yabubitseho urusyo, aho kugira ngo turebe uruhande twese mureka amaso tuyashyire imbere, dufatanye ingufu kugira ngo dutabare Abanyarwanda bari mu kangaratete. Rero nk'uko umuvugizi yabivuze kandi ariwe Secretary General, tuzongera tubasabe kuganira namwe tubagezaho gahunda dufite,
mu rwego rwo kuba rwo iyi ntambara turimo n'uburyo tugomba gushakisha ingufu mu Banyarwanda bagenzi bacu kugira ngo dukomeze dufatanye dutsinde umwanzi ariwe Kagame, umwanzi w'amahoro y'Abanyarwanda bose. Mwakoze cyane kudutega amatwi, mwakoze kuza. Uwiteka komeza tugirire neza, Imana idufashe dutsinde umwanzi, tube twashyitse Abanyarwanda ku mahoro. Mwakoze cyane. Urakoze cyane, Chairman. Urakoze cyane ku magambo meza.